Wowe kandi hasi, bite byawe? Bite byanjye ni byiza. Buri gihe ugaruza, ariko buri gihe uza ufite mission imwe kweri. Si mission? Ninde wakubwiye ko nje kuri mission? Ese ubwo ugiye kunsoma? Tugirana gahunda nawe yo gusomana? Ariko Birasekeje se ubwo? Abagabo b'idage mbabona kare. Usibye gusomana, urumva ari ibintu Uje ko by'ibidage? ukiri iwanjye, mugore. Gusomana urumva ari ibintu by'ibidage? Umaze kumenyera ku buryo wumva waza n'ukuntu ukiri iwanjye. Si ubwo ako kantu mubwiye koroheje uko niko wumva ko umuvuze? Imihanda ubu ngubu ntabwo wowe uyimenyereye. Kuri wowe karoroheje. Ni iki kikugenze? Buno bwa kabiri mbonye uje wikaragakaraga, wigize ukuntu. Hanze nkakubwira neza icy'ingenzi. Ahubwo se wirutse ninjiye uhita unsuhurisha amagambo utanambwiye ko wiriwe? Ushinzwe kumenya ko niriwe nuko naraye. Ah, ko none Gusa ibi ni ibiki? Kijyanye. Ngo reba mugore, nkubwire. Akisi ushaka kunsuzugura nongora utuki? Mbwira utuje. Ushaka iki? Umeze neza. Uragenzwa n'iki? Bwa kabiri mbikubajije. Ndi kubona ibyo byakora. Uri bogare. Eh, nawe nawe ndabizi, si ngombwa kubimbwira. Ese ko ubizi, ubundi uba wigira make? Ese bundi we nta kintu uba ubona? Icyo mbona ni ukuri kurengera, yego ye. Nta kintu uba uri kubona? Oh, Si uri uje ko nkoreraho imyitozo ibyo ujya gukorera mu bandi bagabo? Akwereka Kirene yakomeje kuvuga ko nta kigenda cyawe. Ubundi waretse tukagenda mu cyumba, nkumva ko uko ibyo Kirene yavuga uko ari. Uraba akaboko kawe Ah. keza n'akaguru keza. Tuza. Umva mukobwa we, niba uri umukobwa nakuburiye icyo nkwita njye, buri gihe mpora mbikubwira. Ujya unyita igishatsi. Ubundi se ugamije iki? Wanyita iki? Ugamije iki? Urajuje hano, eh? Ngahatura vuga, ngufashe iki kugira ngo mvuge? Urabona naje kuva ku bufasha hano se? Ushaka kubona uguwe neza, ariko uvuze icyo ushaka. Aha. Urifuza iki? Urashaka kubona nguwe neza? Of course, ndashaka kubona uguwe neza. Nta kibazo, nanjye icyo nshaka ni uko nshaka kubona uguwe neza, uvuga neza, nta bintu by'umushiha, nta bintu bintu byo kwikomeza, ukirekura. Ntabwo ushobora kwirekura umukobwa Uzi uburyo nkanjye. nagubwa neza? Ndabizi uri umujyanama wa Kenny, sibyo? Genda umwigishe ubuyobe wamushyizemo, ubumukuremo, agaruka abe umugore muzima mu rugo. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, imyitwarire wihaye yo kuza unkorakora, nyinjirira, ushaka kungusha, njye ntabwo wangusha. No way, please, ntabwo ibyo byakora. Ariko tugende turebe. Njye nakunze umugore umwe, uramwoshya arananira, none urumva ese cyangwa wagira ngo ahite urugo ubu hanyuma urwinjire? Urumva aricyo byakumarira? Ah, wewe. Ako noneho rero ese? Nibe nyine mwamwifuza. Urota cyangwa ndasinziriye? Mumbare munoshe, ndi kureba cyangwa ntabwo ndi kureba? Iza ni wowe? Ngo ni jyewe? Iza, ubwo uratinyutse, ni wowe usa kunca inyuma ku mugabo wanjye? Gusa ubwo niba uri gutinyuka ukanavuga. Nkabivuga hano si urugo rwanjye? Karimbure inkuru rero. Usi uko nakurangiye Patrick, ntabwo usigaye ugenda ukansiga? Ah, ntabwo usigaye ugenda ukajya mu bagabo utambwiye? Ewe ga yewe. Ndabise mvuga ngo tujyane. Niko. None ubu uvuye he? Aho None mvuye se birakureba? Aha mu gihe hatandeba rero, nanjye niyo mpamvu naje kuri iyi mbwa y'umugabo wawe, nubwo mbona nazi ngo numve icyatumye umusiga. Abonye se? Niba wumva ariyo, waje kuhakora iki, ko ariyo nyine waje kuyirebaho iki? Reka nkubwire, Kene. Ngezeho ntukwa ni Akoreza naho ugeze. Koko aho Kereni ni uko. Yes. Ni ibi ngibi uhora unyifuza, ntukwe n'uyu muntu nk'uyu nguyu imbwa. Ubwo se ni ukugutuka cyangwa uko ambonye? Nsanze abona uri imbwa cyangwa nsanze ameze nk'umuntu ushaka kubona ko uri umugabo? Eh. None abonye mpari ngo aje kureba imbwa. Hanyuma Imbwa yaje kuyiraho iki? Hanyuma nawe ubabajwe nuko ngo aje kuguca inyuma. Aje kunca inyuma gute? Hanyuma ubona njye nshimishwa nuko unca inyuma. Wamfatiye akaguru wa mugabo Ngo we. kirya abandi, ngo cyajya bajya kukirya. Wamfatiye akaguru ngewe, mbonye nguca inyuma, akaguru kanjye aragafasha urakazamura. We harya ejo bundi wazumbwira ngo Patrick ngo iki, ngo njye ntacyo mfite, ngo ntacyo nshoboye. Warandikodinze se? Ibyo bintu wanyumvisha unabivuze? Uri kumva ndi kurota se? Njyewe ibyo narabivuze. Ndi kurota se? Kubera ko rero nkusanganye Shinyiriza nariza wumve. Uhise ugira isoni. Shinyiriza wumve, nta n'isoni mfite. Kugeza ubu ngubu ndababonye mwembi icyo mugamije. Urashaka kumpimbira ibyaha kubera ko ngufasha. Shikama ube icyo yakugize cyo, urumva? Ariko muratangaje koko ubwo. Hanyuma Namwumvirije none wowe ko uzi ko yavuze Patrick agusha inyuma, kuki nza urimbwa urimbwa kereneye yagusigiye iki? Niba uri umugabo, kuki udatega ngo tugende ndebe ikikurimo koko? Njye nawe. Yes. Liza, ntabwo Ubundi nzi se ko wakora. Uretse bundi nashaka kureba icyatumye Kirene yagusiga. Bundi njye mbona urabona amanyu, nawe reba umukobwa nkanjye, uri kumbona? Amagambo uri kuvuga uzi ko ukavugira mu rugo rwanjye. Wantwarikiza ibeshya unkoreho nkwereke uko inama zabaga. Ntabwo nakwiyanduza. Icyo nzi icyo uravuga, nurangiza urasohoka ugende kandi. Aho kugira ngo noneho ni filime. Aha. Ni filime ndi kureba cyangwa? Filime. Nsanze mufatanye none muri guterana amagambo. Oya, reka mbere. Ibiganiro birahindutse. Nimuganire, reka mbahe rugari. Ibyo bintu byanyu nimumara kumva muruhutse, uwo sohoka ugende nawe umuherekeze cyangwa se usigare, musigare nangaha. Message, ntegereje message yanyu. Ko mbona uri kundeba uko, izo nzoga uri kunywa nizo zikugezemo ziri gutuma? Ntabwo nari nzi ko umeze utyo. Wari unzi. Ntabwo nzi ko ibintu byose ukora ugenda ukora hirya ho no hino, waza kubikora mu rugo rwanjye, ku mugabo wanjye tubana bwite nashatse. Wowe ko udatinya umugabo wawe, wowe ko utamutinya ngo uvuge ngo sinasiga umugabo wanjye, ukajya mu bandi bagabo? Sinta mu rugo rwanjye, aho njya hose sinta mu rugo rwanjye. Naho tuza rero, abo biri guca inyuma nabo barahagije, wanyumvishe? Nashaka kureba icyatumye iranga y'umugabo wawe yisiga, ariko n'ubundi nsanze ari imbwa kuko Nuko uteye. Iyo umugabo ubona umukobwa mwanjye w'ikizungerezi waka umurika. Nuko uteye, Liza. Nimboneka nahaguruka cyangwa ngo gatore imisunga. Kamaze kwanga, ubwo se wumvaga nta soni ufite? Isoni ziki? Ku buryo wakwifata ugashogoshora koko ugakora ibyo bintu? Nabikora. Ntabwo nari nzi ko umeze utyo, ntabwo nari nzi ko umeze gutyo. Nari nzi ko ibyo wakina byose n'ibyo wajyamo byose ku rugo rwanjye ari gasopo, none uratinyuka Ese Kirene, reka ugaca nkubaze. hirya yanjye. Umva mugore, tuza, ibuka ko ari njye wakuzanye muri game. So, Wanyumvishe? Niba waranzanye muri game. Yes. Ushaka gusenya Mfite n'urugo ibintu rwanjye. byinshi nkurusha. Ushaka gutwara umugabo Tuza wanjye. rero. None izo nasenye wabuze uko zingana. Okay. Wabuze Ndi uko kugenda zingana. mumenya rero. Umenya. Ubwo ntangiye Tuzi. kukumenya. Ahubwo nudatuza umenye ko reba uko nsa, ariko wowe umaze kuba n'umukecuru utabona naragukuye hariya hose nkakuzana muri game. Uri umukecuru nuko mba naguhaye pasi. Wanjyanye muri game. Kuko bakenda nuramuka uzunutse izuru ukarirebesha ejo, mva nze nzahita ndirebesha hasi rigwe no kuryegura byange, Yego, ku buryo disi we. hatazagira n'undi mugabo Yego wongera disi kukureba. we, uzi connection maze kugira wampaye? Wowe. Uzi abandi namenye utazi wowe. Rahira. Wanzanye muri game ugira ngo urakina, ubu byararangiye, ntabwo Niko wankura mu mukecuru. gakino, disi we. Sawa. Mabuja, azanyongeza ryari ko akazi gasigaye ari kenshi cyane? Si ukeneye ko nkongeza aka kanya? Haracyari kare rwose. Ndavunika cyane mwa. Ndabona mabuja wawe ahari none. Mwaze muteze. Mwicare kuri aka gatebe kari Noneho aya masaha muko. Aha! Ibyo mboneye aha hirya ni agahomamunwa. Ni ibiki ubonye? Ko Fredi yarushye. Uretse gato. Uyu ni uwahe? Uyu ni mugenzi wanjye, nakwibwira. Si mabuja, Ni ntabwo inshuti nzi. yanjye. Ariko nubwo atari ubwa mbere mubonye. Nsanzwe agenda hano ntumbwire. Ajyayo. Njyewe ndi uwo kwa Fredi, nsanzwe nza guferera kwa Fredi. N'uyu munsi rero nari naje kubabasera. Ariko umugore w'ibintu mbonye arimo arakorera Fredi, ndumiwe. Barwanye? Yesu Mwami wanjye. Wasanga none kari akagore. Yaramututse. Mabuja, sinakubwiye? Warambwiye, ariko se ubwo ntabwo ari mushyiramo n'ubujajwa mwa bakobwa mwe? Oya mabuja, ni uko ntabwo ari ubujajwa. Njyewe ubwanjye mba nari mpari. Mbwira, uriya mugore narakubwiye ngo agira amahane, umva agira umutima mubi noneho. Arayagira, ndabizi kere niko yagira, ariko ntago. Mbese ntabwo yakabya bigeze Noneho imyenda yari namwe mushyiramo yambaye, n'ubusutwa, ubwo ni bya bindi byanyu, ubwo si bya bindi byanyu by'abakozi iyi b'iki gihe. myenda yari yambaye yonyine. Mugenda muhunze ingo z'abantu. Ngende umwana mwiza cyacu nako nawe ni umwana mwiza kubera ni inshuti yawe. Imyenda yari yambaye niyo yaguha ubusobanuro bw'uwo mugore. Yesu nyagasani, Yesu, umugore ufite umugabo. Yari yambaye ateze. Ubusa buri ibintu igera aha ari umuntu w'umubyeyi Reka njye ufite umugabo. Njye nabonye ameze nk'indaya, yambaye utuntu tugeze hano no ku kibuno hano aha Ntabwo n'aha. bafite n'isoni koko ahantu. Urahabona, njye niyaze kubona hano. Umubyeyi washatse koko yubatse urugo. Umva, ndamurebye Fred mpita mugirira impuhwe. Cyokoze uriya mugabo yagorwa. Mabajaba bakaranda kwikundira. Yagorwa rwose, Ntuzambare Imana zigeze sinzi. hano. Njye ntabwo njye urabizi ko ntabikunda, ntabwo ari ibintu byanjye. Mbona ko ntumaze kumenyera hano, ntumaze kuhamenyera nubwo mba mbona ariko nawe ntujya karaba neza wisubireho. Kandi nari nisize no kuri twa tuvuta wampaye. Nawe Ntabwo ibyo jana ukuri, kandi niyo ugenda umugira inama, ndabona wowe uri umubyeyi mwiza cyane pe, wowe uriyubashye pe. Ndakwinginze, niba uri umubyeyi umbabarire ugende umugire inama. Bya kera niyo bikomeje kugorana, ariko ndakomeza ngerageze ndebe ukuntu nabi Ibitavuzwe ndebe ukuntu nawe pe. Ndagerageza ndebe ukuntu namugira inama azisubiraho. Gusa uriya mugabo nyine yaragowe pe, nanjye ndabibona, ariko ntabura uko mbigenza. Ese ntabwo yoroshye kabisa. Aha. Rere mari ni hatari. Ibyo ntibyoroshye muba muganira. Uzamugira inama. Reka nigire ku isoko, ndaje, kandi ibyo byombo biva aho ngaho kandi. Tuzaguma twibera abakozi. Noneho njyewe maje ndi kumutereta ngo ndebe ko nyine yanyongeza, kubera yarambwiye nyine ngo ninjya nkaraba nkahumura, simbuka kano gapira kari guhumura, yarambwiye ngo azanyongeza. Sinumva se mabuja wawe ko ari umuntu mwiza? Nanjye nza. Ariko nanjye nshobora kugumiza nkikurira Feredi, nanjye akazamu Shamani, ibya Feridi byo narabikubije, uko ubona turi kubwira mabuja ngo agende agire inama Kereni, nawe nkugiriye inama hakiri kare wa mukobwa we. Se ukuntu umugore we aba arimo aramugira. Hati Kigali utazayisariramo ngo ntiwagize inshuti aha. Umunsi noneho mama araza arya, ariko njye numva n'inzara imyica. Sa. Iki cyo cy'igihe cyagendeye muri uru rugo, ubundi wowe uri kumbaza iki? Sajyora ku mutima mubi. Umva se, mama wawe arahari? Nonese uramushakira iki? Shambwira niba ahari. Ntawe uhari, ntushinga kandi njye nuze kuba. Olivier se arahari? We mbaza iriya mbwa yawe ntukashe. Shambwira niba Olivier ahari. Akosa wajyora ku mutima mubi. Yego mana yanjye. Noneho no mu muhogo mu nda ndaharungurutse. Karunguruka. Mani, ntago wariye? Cyangwa se ujye Se kuki ugira kungaburira ibitutsi iwawe. nk'iby'abashumba? Nako nawe ntibagiye kuragira ingurube. Yo nyiragiye se kare yanjye ni iyiriya mbwa yirirwa ikuzunguzamo umurizo. Umva, igeraho niyicarire. Wewe nkorera ku ntebe. Iyi ntebe Se iyi gira ntebe niyicarire. kare yacu Yego, mana. kwicarira igiti. Uzwagira ngo uri umutwa, uzi ibitutsi ugira, wagira ngo ni mva Cyaze wagira ngo ni kavanga ibya ba bashumba cyaze baba muri kavangane kaze 50. kunukira mu rugo numva nanisonzeye. Tugende njye kukugaburira. Ndugaburire iriya mbwa yawe rero nukomeze. Ariko saka nkubaza, iyo ugiye gufata garafure wawe ukamwita imbwa, wowe uri iki? Njyewe nitegereje mbona nta n'imbwa ikurenze. Ngaho nimba ndi mbwa shinguruka imbere. Kinguka Undi imbere waje se mani, imbwa kunshinga niba imbere Olivier ahari. Ntawe uhari noneho. Ukomeze Mbese no kuki utari kureka ngo wikomeza kuncura n'umwuka. Umva, wareka nkiyicarira mani. Kwicarira igiti cyawe, wicarira umwawe wanturiye. Kandi sa umunsi umwe nzagukubita, umva nzasiga Kakibeshya kakankoraho iriya mbwera iboze inyo. Wankoraho iki wandaya wiboze inyo? Urandebera uburyo imisatsi kayihishije. Yewe, bazakomeza bakurongorere mu bihuru gashiduka bakunyaye muri zingara. Ndakumva rwose. Umarire yo mukurira inzira ku murima, nta nama zawe nkeneye. Ntarumva. Simfatanyije urugo nawe, simfatanyije umugabo nawe. Izo nama zawe genda uzikoreshe mu rugo rwawe n'umugabo wawe. Uri kunyumva Gusa neza? ukaba wumva ari byo koko, iyo nzi urumva si inzira yaciye niyo. Ninsenya urugo rwanjye, hari ubwo nzaza iwawe kuhaba? Nzaza iwanyu, nzaza untunge impuhwe ufitiye urugo rwanjye nanjye nizihe. Yewe rero sinkunda abagore bameze gutyo, baza bambuza uburenganzira, bambwira ibyo bashaka byose. Mva nkubwire madamu, Oya. ushatse wagarukiraho. Njye nshaka abantu tugenda mu murongo umwe, abantu twumva ibintu kimwe. Kuko Niba rwose wowe kwirirwa rero witwaye gutyo n'ubundi nta inama zawe ntazo nshaka. Umva, ushatse rwose n'urugo warureka, kuko n'ubundi ntabwo bigukwiriye rwose. Ntabwo ari uko wagakwiye kwitwara nk'umugore w'umugabo. Uzi n'ikindi, ntabwo mushaka mu rugo rwanjye. Kubera ko ibyo bintu urimo kumbwira njye nta kintu bimfashije. Ntabwo ushaka mu rugo rwawe? Nta kintu Ubu bimfashije. urumva ibyo nakubwiye byose bitaye inyuma yahuye, ntacyo bikubwiye. Habe n'ikintu numvishije. Watakaje rwose umwanya, ahubwo bibaye byiza Untesheje agaciro nk'inshuti yawe kuba navuye mu rugo nkaza Mvira kukureba mu hano rugo iwawe. ahubwo ujye iwawe. Ukeka ko nta wanjye ngira? Wagiye iwawe ahubwo ukajya gukomeza izo nama zawe n'umugabo wawe, inama zawe ntazo nkeneye. Reka nigendere, umugabo wanjye ntahari, njye kureba iby'iwanjye. Abagore nkamwe Ndebera. mujya mwumva inama wagira ngo sinzi ikibazo mufite.